Nshuti zacu, muri izi nyigisho zitwa Generali Mwiza yiga ibijyanye n'intambara, tuzabagezaho inyigisho zitandukanye, ariko hano tugiye kubagezaho ingingo 10 zagufasha kwinjira mu rugamba. Kandi ukuri niwe uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye. Ibyahishuwe 19 umurongo wa 11. Intambara zibamo ubwicanyi bwinshi, akababaro, agahinda n'urupfu. Intambara izwi nka kimwe mu bintu biteye ubwoba bishobora kuba ku muntu. Niyo mpamvu ari gake intambara ihuzwa n'Imana. Ni gute Imana yahuzwa n'intambara? Ni gute Imana yakwifuza ko abantu bapfa? Imana yabishaka kwica abantu? Imana se yabishaka gukomeretsa umuntu? Nukuri sibyo. Imana ntifite imigambi mibisha nk'iyo. Kuza k'umwanzi uba akwiriye kuneshwa nibyo bizana intambara. Imana iteza intambara mu buryo butunganye kandi iganza abanzi. Nk'abakristo dufite umwanzi ukwiriye kuneshwa no gutsindwa. Nk'abavugabutumwa b'ijambo ry'Imana dufite n'abanzi benshi, kandi dukeneye kumenya uko twabanesha, twabaganza kandi tukabakura mu nzira. Ibyanditswe bigira biti, niwe uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye. Hari uburyo buri mu bwenge bwo kurwana intambara. Imana ishaka kurwana intambara mu buryo bwayo no mu buhanga bwayo. Izi nyigisho zerekeye ku buryo bwo kurwana intambara mu buryo bw'Imana, umwuka no mu bushishozi. Umuntu wese ukeka ko tutari ku rugamba akeneye gusobanukirwa. Satani yifuza ko utekereza ko tutabayeho mu mahoro, mu bubasha bw'igikomangoma cy'amahoro. Satani arashaka kutekereza ko ntacyo dukwiriye gutinya, ariko ijambo ry'Imana risobanura neza ko turi ku rugamba. Ijambo ry'Imana rirasobanutse neza. Turi kurwana intambara nziza, tukarwana intambara tuzanesha. Ngizi impamvu 10 zagufasha ku bijyanye n'intambara. Iya mbere, Yesu Kristo ayobora ingabo zo mu ijuru akarwana intambara mu gukiranuka. Abantu benshi ntacyo bakora mu murimo w'Imana kubera ko badashaka kurwana intambara. Niba ushaka gukurikira Yesu, ukwiriye kwinjira mu ngabo ze maze ukarwana. Mbona ijuru rikinguye, kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, uhetswe nayo yitwa kwizerwa, kandi ukuri niwe uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye. Amaso ye n'ibirimi by'umuriro, no ku mutwe we afite ibisigo byinshi, kandi afite izina ryanditswe ritazwi n'umuntu wese keretse we wenyine. Yambaye umwenda winitswe mu maraso, kandi yitwa Jambo ry'Imana. Ingabo zo mu ijuru ziramukurikira zihetswe n'amafarashi y'umweru, zambaye imyenda y'ibitare myiza yera kandi itanduye. Mu kanwa ke havamo inkota ityaye kugira ngo ayikubite amahanga. Azayaragiza inkoni y'icyuma, yengesha ibirenge mu muvure w'inkazi y'umujinya w'Imana ishobora byose. Aho ni mu Byahishuwe 19 umurongo wa 11 kugeza kuri 15. Kabiri, Yesu Kristo ni umwami w'intambara urwana intambara ye. Umwana w'intama yateye abami 10 bishize hamwe ngo bamurwanye, arabanesha. Yesu ni umwana w'intama urwana intambara. Ntushaka kuba nka Yesu? Niba ushaka kuba nka Yesu, ugomba kwiga kurwana intambara. Ya mahembe 10 wabonye niyo bami 10, ariko bahabwa gutegekera hamwe n'aya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe. Abo bahuje inama
baha ya nyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo. Bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari we mutware utwara abatware n'umwami w'abami. Kandi abari hamwe nawe bahamagawe, batoranijwe, bakiranutse, nabo bazayinesha. Ibyahishuwe ibice 17, 12 kugeza kuri 14. Gatatu, Imana yigisha amaboko yacu kurwana. Imana irashaka kukwigisha uko barwana intambara. Niba wizera, uzabashishwa kandi uyoborwe ku buryo bwo kurwana intambara bidasanzwe. Yigisha amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'umuringa. Zaburi 18:35. Kane, twigishijwe kurwana intambara nziza. Hari ijambo risobanutse neza muri Bibiliya rigira riti, ugomba kurwana. Imana igushishikariza kurwana intambara. Intambara nziza iba nziza kuko uyitsinze. Intambara nziza ni intambara ifite impamvu nziza. Ujye urwana intambara nziza yo kwizera, usingira ubugingo buhoraho. Uguhamagariwe ukabutwarira kwatura kwizera imbere y'abahamya benshi. Timoteyo wa mbere ibice 6:12. Gatanu, twigishijwe kurwana urugamba rwiza. Mu by'ukuri tubwirwa kwitwara neza ku rugamba. Ni isomo kuri buri muvugabutumwa w'ijambo ry'Imana. Timoteyo yari umwe mu bapastori ba mbere babayeho mu mateka y'itorero, kandi yari yarabwiwe kwitwara neza ku rugamba. Mwana wanjye Timoteyo, ndakwihanangiriza nkurikije ubuhanuzi bwa kera bwahanuye ibyawe, kugira ngo buduheshe kurwana intambara nziza. Timoteyo wa mbere igice cya mbere umurongo wa 18. Gatandatu, umurimo w'ivugabutumwa w'umwami Yesu Kristo usobanurwa nk'intambara. Intumwa Pawulo yafashe umurimo w'Imana yakoraga nk'intambara, maze abaza ikibazo gikomeye kigira giti, ninde wigeze kuba umusirikare akitunga? Ninde wigeze kuba umusirikare akitunga? Ninde utera uruzabibu ntarya imbuto zarwo? Cyangwa se ninde uragira ishyo ntarikame? Abakorinto ba mbere ibice 9 umurongo wa 7. Pawulo yasobanuye imibereho ye n'umurimo w'Imana yakoraga nk'intambara. Pawulo yarwanaga ubudasiba. Niba uri mu murimo w'Imana uri kurwana. Niba ukorera Imana uri umurwanyi. Wabyemera cyangwa ntubyemere, uri kurwanirira ubuzima bwawe. Buri gihe nagiye niyumvamo ko narwaniriraga ubuzima bwanjye, nuko nanjye ndiruka, ariko sinkutaza aho ajya. Nkubitana ibipfunsi, ariko sinkuhusha. Abakorinto ba mbere ibice 9 umurongo wa 26. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Timoteyo wa kabiri ibice 4 umurongo wa 7. 8, twigishijwe kugira intwaro z'intambara. Pawulo umukozi w'Imana yari afite intwaro, yarwanishaga intambara nziza. Niba Pawulo yarakeneye intwaro, nawe urazikeneye inshuti yanjye. Nuko tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Abakorinto ba kabiri ibice 10 umurongo wa 3 kugeza ku wa 4. 9, twigishijwe gukomera no kwambara intwaro ubwacu. Kuki twagakwiriye kuba dufite intwaro niba tutagiye kurwana? Turi ku rugamba turwana n'ingoma, imbaraga n'abategetsi b'iyi si y'umwijima. Kenyera imyitero yawe maze witegure intambara nziza izatinda kandi ikomeye. Ibisigaye mukomerere mu mwami.
no mu mbaraga z'ubushishozi bwe bwinshi mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsindwa n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeki y'isi y'umwijima, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Abefeso ibice 6 umurongo wa 10 kugeza kuri 12. 10. Hari intambara ihanganye n'ikiyoka kandi natwe tuyirimo. Ikiyoka kigaba ibitero ku bantu bitondera amategeko y'Imana. Waba witondera amategeko y'Imana? Niba uyakurikiza, rero itegeko kuba ikiyoka cyagutera kikanakurwanya rwose. Ikiyoka kirakarira wa mugore, kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe rwasigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu Kristo. Nshuti zanjye, tuzakomereza ku gice cya 2 cya Generale mwiza wirinda intambara itarimo ubwenge. Murakoze.